Yes, reka twongere tubahe ikaze bakunzi ba Kigali Lion News ni updates. Umuwazalendo mukuru w'Irimishiki iretsa Kinshasa imaze kumwirukana. Nihe mpamvu ese igikuba cyacitse muri administration ya leta Kinshasa n'ubumwe bwihariye bw'abawazalendo? Uramenya uko situation ihagaze. Ni mu gihe kandi ihuriro rya FCM23 ariyongeye kugaragaza murari ikomeye bidasubirwaho, ubona yuko nyuma yuko bakomeje kugenda babona abagambanyi bongeye imbaraga mu bice bigiye bitandukanye. Urabona yuko morale yagaragaye ndetse ubona yuko bigiye gutanga noneho resultat zidasubirwaho. Ni mu gihe kandi impande zose imirwano ikomeje, ariko aka kanya imirwano yacyumvikana muri teritwari ya Rucuro, ni mutuye duce urabimenya. Ni mu gihe turi bunyarukire mu nce zose za Nord Kivu, tujye Masisi turebe hafi na Warikare uko situation ihagaze. Kazinga yari yabaye Kazinga, yari yabaye nka Poezero muri Sud Kivu. Uramenya uko byifashe sahi. Turanyarukira muri Sud Kivu turebe imyiteguro ikomeye, ibyavuzwe no kuri kote ya leta, aho bavuga ko hari abaturage bo mu gace ka Remera bivugwa ko ahacukurwa mu y'agaciro abaturage bakomeje kugenda bahabimura. Ese ni ihe mpamvu? Ibyo ni ibintu uri bumenye akantu ku kandi. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuroko infoma wacu Bwana Bizima aduhe situation zuko ku mirongo imbere y'urugamba byifashe. Ni mu wundi rero mu minota mikeya n'ubundi aba update tubane ku mpera z'ikiganiro usobanukirwe uko situation ihagaze sahingi mbere na mbere. Ariko reka nkushimire wowe wahisemo kubana natwe. Ikindi nawe cyo twumva bwa mbere ure munsi ya video kandi subscribe kandi like ujye na sharinga, nawe winjire mu banyamuryango ba Kigali News badahemo kumva amakuru acukumbuye kandi yizewe. Nge turi kumwe kandi tugiye kumbeza nyandidame yawo mugisha ku murongo wa telefone, n'ubundi turi bwakire umuroko wacu infoma. Ariko mbere yuko tujya mu bya politique, reka tubanze dusuhuze Bwana Bizima duherukana mu rukerera. Bwana Bizima waramutse neza? Nakeye neza. Duherukana mu rukerera byumvikanaga ko wasaga nk'ufite ibitotsi ariko ndabizi niho buryamye kuko ubu usa nkaho uri kumva house situation ndetse na telefone uvugana nabo nk'aba bari ku mirongo y'imbere y'urugamba. Nagira ngo uduhe ishusho y'aka kanya mu ncamake kugira ngo dukomeze tubusanya tureba nuko byo no muri diplomasi yabaye diplomasi. Yego niko bimeze ubu. Kiriho nuko ubona ko M23 imaze gusa naho yambika imbaraga zidasanzwe bijyanye na situation bamazemo iminsi. Ubona ko FARDC yasaga n'iyabagabye ibitero mu nce zose, ndetse yaba mu rwego rw'ubutasi ndetse no mu mirwano aho iri kubera hose. Rero ni ikintu ubona ko M23 isa naho yoganije ibintu bijyanye na operation zayo zose mu duce, ndetse ubona ko hari n'uduce tutajyaga tugaragaramo operation nyinshi, ariko tugiye gusa naho bazibandaho bijyanye no kubona ko bashaka kwagura umutekano ku buryo busesuye mu bice bagenzura. Yes, turabikomeza neza, ariko mbere yuko dukomeza tujyana ku maxe no ku mirwano uko byifashe, ndagira ngo munyemerere turebe ibya Irimishiki. Ni umudepite ndetse ubwakari n'umukuru w'abawazalendo, aho yirukanwe na leta Kinshasa imushinza ku magambo yatangaje ko biriya bitero byagabwe mu mujyi wa Goma kariwe ari abawazalendo babigabye. Ibi rero kuri kote ya Kinshasa bakaba babihakanye bivuye inyuma, bikaba bivuga ko leta Kinshasa yatangiye iperereza. Ni mu gihe kandi iri perereza rya leta Kinshasa batangije na leta y'Ubufaransa yatangije iperereza ryimbitse ku iyicwa ry'umwenegihugu w'Abafaransa wakoreraga muri biriya bice, wari ucumbitse muri biriya bice, n'ubundi hagabweho ibitero bya drone bikaba byaramuhitanye bigahitana n'abaturage babiri. Ubwo urumva rero ko ari ikibazo gikomeye cyane. Bamwe batangiye kwibaza se iherezo rya Bazalendo ryaba rigiye kurangira, bitewe n'uko ntabwo wakwirukana umuyobozi wabo mukuru ngo abasigaye nabo basigare hari icyo bari kwibwira. Ubwo natwe tubihanze amaso nk'uko uko byagenda kose, nk'uko n'abandi bakomeje kugenda
babigiraho ikibazo. Bwana Bizima rero tubwira uko situation ihagaze muri front line aho imirwano iri kubera sahinge. Imirwano iri mu duce twa Rucuro, operasiyo ubona ko yamaze iminsi ariko yatangijwe na FDLR ndetse na Wazalendo muri kariya gace, ubona ko ari agace babigize nk'aho ari indiri yabo mu bihe byose bitambutse hatigeze hagerwa nayo 23. Ni akantu k'akazinga kasigayemo, ariko ubona ko barimo basa n'abototera kwegera ibirindiro by'ingabo mu duce M23 igenzura. Operasiyo nshya hari nuko M23 ikimara kubona ko bavuye mu bwihisho babagamo, kuko n'ubundi ibyo kurya byabo babikenera baje mu bice bituwe n'abaturage, kandi hakabaho kubangamira abaturage mu nce za Kiwanja ndetse no mu nkengero zabo mu masantere babamo. Rero bagabye igitero ku munsi w'ejo, ndetse na n'ubu ako gace bari basa n'abakikarimo. M23 yabagabyeho ibitero mu mugoroba w'ejo bamara kumenya ko operasiyo FDLR zakoreye muri ako gace zisa naho zasanze nta defense irimo ya M23, basa naho bakigaruriye nta mirwano ibayeho. Ariko ubu ngubu tuvugana bari kuraswaho bikomeye cyane M23, kandi ubona ko operasiyo yabo bafashe umwanzuro w'uko bagiye kubakura muri utu duce dusa naho turi intambamye hagati ya Shasha ndetse na Kiwanja. Ubona ko harimo santere zigera muri 3 zikomeye zishoreranye, bajyaga bafungamo umuhanda ku buryo urujya n'uruza ku modoka zituruka Shasha ziherekeza hano Kiwanja biba bigoranye. Rero ni ikintu ubona ko operasiyo bateguye hariya ishobora gutuma FDLR zari muri kara gace bazitwara bakazirenza neza aho bita za Tongo, basatira ibice by'inyuma cyane, ku buryo mu gihe gito ushobora kubona babasangishije abandi bari mu nce za Beni n'ahandi mu bindi bice bisatira za Gatoyi inyuma cyane hafi muri Masisi. Ni ikintu ubona ko M23 yafasheho umwanzuro, kuko ako ni agace ubona ko kabangamye cyane ku mutekano wabo ndetse bikomeye cyane, ku buryo ariyo mpamvu operasiyo yaho yashizwemo imbaraga ku rwego rwo hejuru. Yes, Bwana Bizima, aka gace yambwiye yuko AFC yarakoze ikosa rikomeye ryo gufata uduce ndetse bakagenda basigamo utuzinga, akaba tusa nkaho twaduturanye n'abaturage, ugasanga umwanzi aturanye n'uduce AFC bafashe. Iri kosa bakoze urabona ko ryagiye rigira ingaruka cyangwa rishobora kugira ingaruka mu kugumura n'abandi basa nkaho bayoborwa n'iri huriro rya AFC, bityo abanzi bakiyongera muri AFC. Bwana Bizima, urabona ari iki kiri bubashe gutuma n'imyumvire yagiye muri aba ngaba bagiye bahabwa n'abaturanyi babo, urabona ko biri buze gukunda umujyo AFC ifite? Urabona abaturage bari bukomeze kumva, cyangwa n'ubundi ni bya bindi byo kwa ngo turabayoboye ariko tubayoboye tutari kumwe? Aka ni agace ubona ko FDLR yabayemo imyaka myinshi, hafite abambari benshi cyane. Abaturage bamwe muri aba ngaba muri utu duce twa za Giseguro, za Gafiguru bagiye bakorana na FDLR cyane, ariko aho bamariye gufata iriya nce ya Shasha ikora ku Bugande ku mupaka, ubona ko FDLR ntabwo zasatiriye muri izi santere, ahubwo zihaza mu buryo bwo gushaka imibereho, zitega imodoka, ndetse n'abaturage bari muri izi santere mu bijyanye n'ubucuruzi baba bashaka kwambura. Rero bo bibera muri bindi, no kuvuga ngo baturuka mu mashyamba baza mu masantere, ariko nta defense bahagira mu mashyamba, niho bibera. Ariko ukabona ko ako gace M23 itashyizemo amadefense ku buryo badatinyuka kuhaza, baba bazi neza ko defense za M23 ziri kure, ku buryo ikikosa bahakoreye ubutabazi bujya kuhagera ari uko bimaze nk'isaha cyangwa irenga, ku buryo ubona ko ikosa iryo ari ryose barikorera muri ako gace. Ari nabwo buryo bahafashe muri imirwano yabaye ejo, baje bagaragaza ko utwo duce batugenzura. N'ubundi nta defense yari irimo, ni ukuvuga ngo ntibigeze barwana, ahubwo ubu nibwo bari kuraswa basa n'abakurwamo, ariko bikaba biri bubaviremo umwaka cyane, kuko ubona ko no muri iriya bice bya Rwindi M23 ishaka gukora operasiyo igenda ikabasesereza, ku buryo babashyira mu birometero byinshi cyane kugira ngo aha gace kabashe kubona umutekano, kuko ni agace gatuwe n'abaturage benshi. Yes, Bwana Bizima, reka tugushimire muri amakuru atosoye cyangwa
ameze neza yaho mu Rucuro, kuko abantu benshi ntabwo benshi bahugira mu duce tugiye dutandukanye za Goma, za Uvira, ariko Rucuro ntago umuntu ajya apfa kwimenya ngo ibyo bihagaze gute, ibyahaba niyo haba operasiyo ikomeye gute ntibijye bikunze kuvugwa. Ariko bwana Bizima avuga ko uno musozi wa Kazinga hakiri komba ni iyihe cyangwa nibyo babeshya? Ntabwo babibeshya, urabona ko Kazinga ni ngari cyane, ni ukuvuga ngo wigenzura uwo ari we wese nk'ubu ufite nayo 23 ntabwo ushobora gusanga ubuso bwose bwa Kazinga babufite. Hari uduce turi mu nkengero zawo kandi tugizwe n'amashyamba ndetse intoki nyinshi n'imbingo, ku buryo kugira ngo ukuremo umwanzi biba bigoye. Ariyo mpamvu kenshi bakunze gukoresha sharing kugira ngo abashe kwikuramo batamwegereye, kuko ambushi ziba muri ibi bice ni nyinshi cyane. Iyo ubiteguye nabi ushobora gutakaza ku rwego rwo hejuru. Rero ni imirwano ihora, ubona ko FDLR ziri muri kano gace kandi zahabaye imyaka myinshi ziba zidashaka kuvamo, ahubwo bagaruka bashaka kugira ngo bongere kwibasira Kazinga, kuko coalition iri hano ni coalition nababwiragaho ejo bundi ko ari coalition nini igizwemo n'imitwe myinshi, kandi buri mutwe ufite umuyobozi wawo. Basa n'abakoze ihuriro ryo kugira ngo babashe gusa naho aka gace bakatsimbararamo, ku buryo batifuzaga ko 23 ikabatwara. Ariko ikiriho ni uko ahantu h'ingenzi ubu niyo ihafite bibangamiye cyane. Rero iyi coalition ya FDLR ubona ko ariyo mpamvu ikunze kugaruka igaba ibitero bimwe byo kumva yuko aha hantu bajya bahisubiza inshuro nyinshi ubundi bakahatakaza. Ni ikintu babizeye ko n'ubundi isaha n'isaha bashobora kuhigarurira, bijyanye n'uko atari ikintu kibabayeho rimwe cyangwa kabiri. Yes, birumvikana rero ko ariko situation ihagaze. Wenda sinzi niba twareba Igoma byifashe bite sahi? Igoma ku buzima busanzwe ni umutekano, nta kibazo gihari, gusa keretse wenda mu nzego z'umutekano nibo ubona ko nta kuryama guhari, kandi baba bari muri organisation y'ibintu byinshi, kuko ubizi ko hari operation iri muri uyu mujyi itazanarangira vuba yo gushaka abantu baje nk'intumwa ku ruhande rwa FARDC mu buryo bw'ubutasi, ndetse ubona ko ari benshi cyane kandi bagenda batahurwa uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo ari ikintu kirangira rero, gishobora guca mu gace utuyemo ukakibona uyu munsi ukagira ngo byararangiye, ariko iyi santere uyu mujyi wa Goma wose ndetse n'inkengero zawo ni operasiyo izabamo, kandi ubona ko uwizongera gukora icyo gikorwa azajya gikorana ubwoba cyane binamugoye ku rwego rwo hejuru, kuko hashyizwemo abakozi benshi cyane bo ku rwego rwo hejuru ku ruhande rwa 23, ku buryo ubona ko badashaka ko hari umuntu uzongera kubinjirira mu bijyanye n'umutekano. Yes, bwana Bizima, hari amavideo ari gucaracara ya morale iri hejuru ku ihuriro rya AFC ku basirikare babo. Iyi morale AFC yayikuye hehe? Iyi morale AFC iri kuba kubera iki? Ikiriho ni ikintu kiba cyabayeho gishya, ariko wenda kikaba nk'ibanga, kuko urabizi umusirikare uri ku rugamba ikintu cy'ingenzi ni organisation yabaye nzima, akabona hari uburyo bw'imibereho bwahindutse ndetse n'ibikoresho. Uri kubona ko hari impinduramatwara ziriho cyane muri M23, kandi hagiye habonekamo ibintu byacaga intege, ndetse bigatuma hari operasiyo zabo zisharenga bijyanye n'abatangaga amakuru kandi bari babarimo. Rero ni ibintu byinshi bisa naho byabateye morale, kuko M23 yari organije ku rwego rwo hejuru mu bijyanye n'ibikoresho bigezweho, ndetse ubona ko n'ubuzima bw'ingabo ziri muri operasiyo hirya no hino bahinduyeho. Ikindi kandi ni icyo kintu cyabacaga intege cyane, kumva ko operasiyo yanyu yarinze mukamenya ko hari umuntu mwari kumwe wabahemukiraga amanywa nijoro, ubona ko bayubakishije. Rero ubu ni operasiyo zakozwe mu bice byose bagenzura kandi byagize umumaro, ku buryo ubona ko kuri frontline bafite morale muri operasiyo yose bariho. Ariyo mpamvu ubona ko utwo tuntu tuba twagiye ducaho, kandi ukabona ko byabashimishije hirya no hino mu bice bagenzura. Yes, bwana Bizima, rero ndumva wenda twareba situation mu Pfunyapfunya muri Sud Kivu, aho bivugwa ko mu gace ka Remera bamwe batangiye kubagenda babimuramo ahandi mu birindiro bya AFC M23. Bigaragara yuko iri huriro rya AFC ryamaze kumenya ko bazabagabaho ibitero, ariko ahangaha wari ikirombe cy'amabuye y'agaciro, ubona yuko bari kugenda babahunza. Ibi ni byatangajwe na leta y'Kinshasa, ariko akenshi
leta ya Kinshasa nyine ibigira ngo wenda ise nk'iharabika, sinzi wenda uko nabivuga, ariko biragaragara yuko n'ubundi bivugwa ko ihuriro rya FARDC rimaze kwakira amato ndetse ryananje kuyashyira muri Tanganyika, bigaragaza ko biteguye intambara. Twagiye tubona abasirikare b'aba FDNB bakomeje kwinjira mu gisagara cya Uvira, bigaragara yuko n'ubundi haba hari intambara igiye kubura muri ibi bice bya Sud Kivu. Iyo mpamvu rero ikaba ari uko abaturage bakomeje kugenda babakura muri ibyo bice kugira ngo barebe uburyo ki wenda cyangwa ni n'uburyo bw'ubwirinzi cyangwa ibyo birombe wenda bitazanabagura, ariko navuga wenda Bwana Bizima, situwasiyo ihari mu makuru wenda wakira ko bivugwa ko hari imbonerakure ziri gutorezwa mu kibira. Bwana Bizima, izo mbonerakure harimo n'abavuga ko harimo abasirikare benshi n'abavuga ikinyarwanda, benshi bakaba bakeka ko bashobora kuba harimo n'abari barahunze muri ibyo bice nabo bajyanywe mu myitozo ya gisirikare. Hari amakuru waba bifiteho Bwana Bizima? ibyo mu Burundi ntabwo ari ikintu gishya rwose, n'umuturage wabaza wigendera yabikubwira, kuko ntabwo Burundi bugizwe n'abarundi gusa, no mu ngabo zabo neza ucukumbuye neza ntabwo waburamo FDLR, kuko urabizi neza ko uyu mugambi uyoboye Burundi n'ubundi bari mu ishyamba. Urabizi ko igihugu bagifashe n'ubundi kugira ngo bajye mu buyobozi, bari bavuye mu mashyamba. Rero FDLR yakoreyemo cyane kandi n'ubu barayifite, ndetse ushobora no gusanga harimo n'amazina akomeye. Rero ntabwo ari ikintu gitangaje kuba muri iyo myitozo iri kuba muri ibyo bice irimo abantu bavuga ikinyarwanda, ntabwo baburamo, kuko ubizi ko muri iyi mirwano yari imaze igihe muri Sud Kivu, kuriya guhunga kwa benshi harimo abantu bose, ntabwo rero bajya kurobanura, kuko n'ubundi urabizi neza ko operasiyo bari gukorera muri kiriya gice bari kumwe na FDLR, Wazalendo ndetse na FARDC. Ntabwo ari ibintu bitangaje imyitozo kuba irahari, kuko Burundi ubona ko ni igihugu gisa n'icyitegura imirwano, nubwo bari iyo muri FARDC ariko bifitiye n'iyabo bikanga iteka n'iteka, ku buryo ubona ko kongera ingabo no kuba bashyira imbonerakure nyinshi, kuko uzi ko bakunda kuzikoresha mu bijyanye no kubangamira abatavuga rumwe na leta. Rero ni ibintu bihari, iyo myitozo irahari, kandi baba bafite ubwoba bwa Red Tabara yuko ifite gahunda y'uko baramutse M23 yigaruriye aka gace ka Uvira, hashobora kuba ikibazo ku Burundi, ku buryo bashobora kugabwaho ibitero na Red Tabara. Kandi ni ibintu bishoboka cyane bijyanye n'uko biriho kandi yivuga. Niyo mpamvu ubona ko ku Burundi ntabwo kwitegura ari ibintu byatangaza abantu kenshi, kuko ubona ko ari ikintu cy'ingenzi cyane, kuko biteguye ko isaha n'isaha bashobora gushorwaho intambara iwabo bwite. Ishusho bijyanye n'umutekano muri Sud Kivu wihuse Bwana Bizima? Ishusho ihari muri Sud Kivu mu gace aka ko hasi cyane ka Uvira, igihari ubona ni imyiteguro cyane hari ijyanye na FARDC, ubona ko hari operasiyo ziri gutegurwa cyane bijyanye n'ibikoresho biri kwinjiramo hano n'ingabo, ndetse ziza ziyongera ari iziturutse i Burundi cyangwa za Karemi. Urabona ko byanze bikunze ari operasiyo iri gutegurwa, isaha n'isaha muzumva rwose rukubise ku buryo bukomeye cyane, kuko nabo kandi bikanze ko yo 23 ishobora kubagabaho ibitero bwa mbere. Ariyo mpamvu ubona ko biteguye kugira ngo babanze kuba babikora, kandi intego zirahari bijyanye n'amato baguze ahenze, ubona ko afite ubushobozi bubasha guhangana n'ingabo ziri mu bice bisa naho byegutse muri Plaine de Rusizi. Hari imbunda z'imisada zisa n'izibangamira kenshi amato mu kiyaga cya Tanganyika. Rero urumva ko barabyorganije neza, n'ibintu biteguye cyane, yuko isaha n'isaha M23 bashireho urugamba muri ibi bice bya Uvira, cyangwa se bo babigabye bashobora kubangamira ibice byinshi bigenzurwa. Yes, mu Minembwe ho byifashe bite kugira ngo abakunzi bacu nabo bamenye updates z'aka kanya? Minembwe nta mirwano iriyo, hasa naho hari agahenge mu minsi isa n'itambutse. Ntabwo ubona ko ariyo mpamvu FARDC muri iki gice ishobora kuba iri gutegura ibitero bikomeye cyane, kuko urabizi neza ko iyo habaye agahenge kameze gatya ko kuba nta drone cyangwa imbunda ziremereye ziri kuvugira mu Minembwe, haba hari ikintu kigiye kuba byanze bikunze. Naho ubona ko hari
ingabo zigenda zituruka Baraka cyane zizamuka ku bwinshi mu buryo ubona ko bari gushaka gusa naho fosi yaho bayagura. Rero ukabona ko ibitero biri gutegurwa na FARDC muri Sud Kivu bishobora kuzabera rimwe kandi bikaba ibitero byo ku rwego rwo hejuru ku buryo ubona ko M23 ifite akazi kenshi ko kuzabasha gukumira ibi bitero, kuko ubona ko mu duce twose FARDC yabikoze mu buryo buhambaye, mu buryo bwo kwageza ingabo ndetse n'ibikoresho bigezweho binafite imbaraga cyane. Ubona ko ari operasiyo ikomeye bari gutegura cyane muri iyi minsi, ubona ko Minembwe basa n'abatujemo. Yes, Bwana Bizima, reka tugushimire tukwifuriza amahoro y'Imana, tuboneraho no kwifuriza abanyese abato bose no kunogerwa na gahunda z'uyu munsi. Urakoze cyane. Namwe bakunzi bacu bakadasohoka, update zo nakagaruka, tuze kongere duhure muri update zacu zo mu kandi kanya. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.